habaye habagore bamwe bari bateye neza kandi bagiye bashinjwa bakira amasugi niko inkuru ivuga mu byukuri ukeneye kubaka imitekerereze yawe abagabo bakuru biyubashye ntabwo ubwonko bwabo bwikoroga ngo bate control kubera babonye ko cyangwa se ngo izi ni impamvu irindwi zituma abagabo iteka bisanga bari gusabiriza igitsina ku bagore kandi rimwe na rimwe bakabikora batanabizi n'abagabo ngiye kugusomera inkuru mu kiganiro gatabo cy'uyu munsi igiye guhindura ubwonko n'imitekerereze y'abagore turibane muri iki kiganiro ku ngingo y'igitsina kandi namwe bagabo nimwegere hino namwe muzaba abagabo maze ubundi twige ubundi bigenda bite bigenda gute kuki iteka abagore dupfana igitsina n'abagabo cyangwa se abagabo kuki dupfana iteka ikintu gishoboka kizi imbere dupfana n'abagore ari igitsina kubera iki hose wumva bavuga ko abagabo tuba dukurikiye igitsina ku bagore tuzahera ku kindi kintu abagore bakunda gukora cyo gushotora abagabo ngo burya imibiri y'abagabo iremwe ku buryo ishotorwa kandi igaterwa irari n'iy'abagore bitagombye ko babishyiramo imbaraga gusa ngo bamwe mu bagore bo bakora bimwe mu bintu nko kwambara amakanzu ashotorana rimwe na rimwe bagamije kureba ngo ko abantu babivugaho kureba ko hari abagabo babibabwire ko ari beza rimwe na rimwe bikanarangira basabwe igitsina n'abo bagabo ubundi mwabagabo mwe bakagenda babasajya namwe ngo niba uri umugabo abagore bamwe bapostinga ku mbuga nkoranyambaga bagashyiraho amafoto ashotora irari abagore murabikora turabizi ariko se ngo mbese kuki bagusaba ibyerekeranye n'iryo rari washotoye maze ukarakara n'abagore muri mwe iyo ndebye uko abantu b'igitsina gore bamwe bifata iyo bagiye kwifotoza amafoto yo ku mbuga ngo bituma nibaza ngo mbese aba bantu ubundi baba bashaka iki kubera iki bigonda kubera iki bihindukiza amabuno muri kamera akaba ariho yerekera kubera iki ariya amafoto ameze kuriya ubundi mukagenda mwinubira abagabo ngo impamvu ya karindwi yo kuba abagore benshi bisanga bari gusabwa igitsina n'ibyerekeranye nabyo ngo burya hari ubwo benshi muri bo baba biteze ko abagabo barahura cyangwa se bazahura nabo bazabasaba igitsina gutyo mbivuze guhura na buri wese witeze ngo ko kubw'ubwiza bwawe aragusaba kuryamana nawe ibyo ni ibintu busanzwe bibanza gupfira mu mutwe ngo mbese iyo bibaye ubundi wabihungira hehe uhakana wahakana gute kandi watekerezaga gutyo habaye habagore bamwe bari bateye neza kandi bagiye bashingirwa bakira amasugi niko inkuru ivuga mu byukuri ukeneye kubaka imitekerereze yawe abagabo bakuru biyubashye ntabwo ubwonko bwabo bwikoroga ngo bate control kubera babonye ko cyangwa se kubera ko babonye umubiri nk'uwo ushyushye wita ko ufite bagabo nimwubake imiterere cyangwa se imitekerereze nk'iyi izi zari impamvu abagabo kenshi wisanga baryamana nawe cyangwa se bagahora bagusaba ibyerekeranye n'igitsina namwe bagabo zari zimwe mu mpamvu mwisanga mu imico igayitse ku mugore ukeneye umugabo uri seri cyangwa se igisa n'icyo bavuga ko ubundi ikintu akeneye ari ukwita ku mitekerereze ye ndetse n'ibyo agirana n'abagabo ibyo akorana nabo cunga ibyo wambara aho wicara aho ujya ndetse n'uko ngo witwara imbere y'abagabo ngo abagore bagaciro ubundi bambara neza byuzuye ngo ku buryo bibagaragaza ubundi nk'abantu bakuze imbere y'abagabo bazi kwifatira imyanzuro kandi batagendana n'ibiguruka ngo burya abagore nk'abo nibo bagabo tuba dushaka nibo dukeneye imana iduhane imigisha muri tere mutanye rwanda wakurikira inkuru ibiganiro kandi n'inama z'ubuzima ngo twizera ko biri mu bintu dukenera by'ibanze bidufasha kuba muri iyi si itoroshye tukayibamo tujyana n'ibihe tujyana n'ibigezweho menya byinshi kuri tere mutanye rwanda kandi umenye byinshi mu bibera mu isi ubana natwe ahagana munsi y'ivideo ahandi ijambo subscribe niho ukanda ubundi ukajya ubona ibiganiro byose by'ubwenge bya tere montagne rwanda mu buryo bukoroheye mu gihe kizaza indi video naguhitiyemo urayibona hano wareba ivideo ndumva yagufasha ukunguka byinshi mu bibera mu isi reka tuzasubira ubutaha na Samuel Mugisha ndabakunda cyane cyane.